kwa rusengero se. Pasiteri nababwiraga. Urumva. Babwiye abantu kureka kwizerera mu bitangaza bagakora. No mu pasiteri witwa Pastor Peter Belogu. Ngo no mushomba w'itorero ryitwa The Citizens Church Kigali Worship Center. The Citizens. The Citizens Church Kigali Worship Center. Dikorera he? Naba nkubeshye. Umushakira hano rikorera. Abo ni wowe. Nagenda nabona aho njya gusengera. Abantu bahora bambwira ngo muririrwa mukazaho gushaka Imana. Kusanga abantu bacitse ururondogoro. Birirwa mu byumba by'amasengesho bisambanira. Hagashi. Aho ndajya kuse mu byumba by'amasengesho barasambanira. Ikoko. Ari nuwakuye hindans. Barasambara ntibasamba. Ati muri mu cyumba cy'amasengesho bandahinda. Ati murareba ukuntu ngo dufite imodoka ziri express. Ati ziri harigeze agara no kubyapa zigatinda zigapakira abantu. Ati bandahinda express mu cyumba cy'amasengesho. Agati ngo kinjira vuba vuba kagana. Aba akana ko musengero ngo karihuta. Uyu ndamugana. Yeah. Nuyu ave mu bintu byo kwizera mu bitangaza mugende mukore oya bambiko nibyo nakira abantu eh batarobanuye ku buryo nzagenda mfite mu itentire muri ubu bwanwa bakanyakira oya niyo wayuzuza wose ako niko kazi k'insengero bundi insengero muri bibiliya niho bigeze kubivuga ngo abarwayi nibo bakenera muganga. Insengero ni kwa muganga kwiri kuza nyina bo. Uya kena abarwayi. Nyine ndabaga bana. Ese si arwayi wowe harwayi ubwanwa bwa. Bivuze muri yo context warubivuze. Oya buretse gato. Bivuze muri yo context warubivuze. Sinwade ndi muzima. Ubwo regisse ati nimwe bakeneye. Oya buretse. None se kubera iki regisse ari kwishyira abakondwa. Oya nabushizemo ndi mutara wibajije ku bwanwa bwawe ndavuga n'undi muntu wese ufite urusengero waba yibaza ku bwanwa bwawe n'abafite ubumeze nkabwo ubwo nabandi nyine bandi n'abanyabya abo nibo bakwiriye guhikaze cyane mu rusengero oya hari ahantu nigeze kwinjira ndi mu gakundi k'abantu babatatu tugera kuri bane nagiye pasi ari kubwiriza ibindi tukinjira toka shit abasimu n'abadayimoni ndavuga ni Yesu Kristo ubu muri aba bantu bane ni nde shitanu bahise uvuga tubakakanya pasiteri ambonye ahise amenya atubonye kuko abapasiteri bo muri iyi minsi bigisha bagendeye ku myambarire ku biki byose noneho barondogoreye mu bitsina bataba bari aha hantu bigisha ubutumwa butavangura ku buryo nzinjira na duraga yanjye yamenze n'ubwanwa bwanjye burimo tentire ntibugire abo bigusha kuzi ko mfite akadurago bazaza rimwe nanjye nagatsabye dosa havura amenye hari imitwe ibera na duraga oya n'uyu wiwe byakunda ikibazo n'uwo wawe uyu wange uyu wange n'ibyo ni ku musozi mubi nkambara muri weekend gusa rimwe na rimwe uyu rimwe mu munsi y'akazi nabwo uzakajigira ugatamo nuko akuzi ko tutarahura muri weekend mbyibutse reka basi uyu wa gatandatu uzaza ejo bundi tuzahura ntumira mutumira wanumira kugira ngo nzakubone oya kandi rero ushaka kumubona kandi rero ushaka kumubona akadurago gakubitamo cyane uti cyane genda shaka kumenya uyu hari indirimbo z'amazamukaje durago uyu mu pasteli mwese ubona bahanura batiteza gatambaro uyu mu pasteli ngiye mbabwiza ukuri nzajye gusengerayo abangongo bafite inama y'iminsi ibiri igamije iritorero ryabo ngigamije kugarura abantu kuri Yesu banabyaza impano zabo musaruro citizen se uya handajyayo ako umuntu afite gahunda nzima uyu rata na gahunda nzima niwe hubwo twari dukeneye muri iyi mihanda ubwiriza yiko kuko umuntu ukora ariko kanakubwira ngo mwikwizerera mu bitangaza ati niba wizera ibitangaza ntacyo wakoze ibyo ntibizakugaburira niba wizera mu bitangaza ibyo ntibizakwishyurira inzu ukeneye gukora kugira ngo ubeho amaturo ayavuga hiki ibyo ngibyo byasaba ko njya gusengera yo nkuru ibyo byasaba yuko ajya gusengera ariko njyewe uwo niwe numva wanyawe ariko uwo muntu niyo yagusaba amaturo yakwigishije nyine gukora umuntu agusabye amaturo ariko yakwigishije gukora nyine ariko apana wa ndugusaba amaturo gusa ati musenga Imana iba irabaha amafaranga se mutakoze
naho uyu niba kubwira ati naho wundi utuma birirwa mu butayu baje gusenga uyu ngo yakaba kubwira ati kora wikwizerera mu bitanga erega na Yesu nawe yarabanzaga akakubaza ufite iki ndi buhereho yee ati mufite iki ngomere ufite iki ndi buhereho ariko muri iyi minsi sicyo kintu bagira ni umufite amafi abiraga bati mushaka ubwami bw'Imana ngibindi bizazana no gukiranuka ibindi tuzabyo ariko ibyo biri mu baroma buretse gato tuzabyongererwa buretse ushobora kwemera yuko hari bimwe mu bitabo ushobora gusoma bikakuyobya cyane kandi biri muri bibiliya ashobora kukwigisha bitewe n'icyo akeneye na wakakuyobya kandi ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rivuga ngo dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ekwayo ibindi byose tuzabyongererwa ugasanga umuntu araho turi mu yatete gusenga turi mu bihe byo gusenga bibiliya ntago yakuyobya hari umurongo ushobora gusoma hari imirongo wasoma ari umwe gusa numwe reji nyene bibiliya ubundi bibiliya bisaba kusoma context yose n'icyo gice cyavugaga apana gufata umurongo umwe ngo usoma ari umwe gusa urekere ukabwira umuntu ngo hahirwa abakene ngo mu mitima yabo gahita avuga ngo muri biriya baravuze ngo hahirwa abakene niyo ntakora ngo nkire umva se ko nahita avuga kandi nyine ukabura muyobeje umva ruko no pastor ahita avuga ngo hahirwa abakene none hagatangira yemwe bakene muri hano murahirwa abakene murusange yego akahita yumva ejo nibapanga amasengesho yo kwirirwa mu rusengero iminsi itatu agomba kuba hari atagiye guhinga ngagira ati kuko bavuze ngo hahirwa abakene hari umurongo usoma ari umwe ukakuyobya ukaba ugomba gusoma context yose kugira ngo umuyobye abapastori rero nk'aba ngaba nibo sosiyete zose zikeneye pano mubwira abantu ati ako nabonye hari n'undi mu mama nawe nabonye arababwiye ati mubanze mukore ako nibyo muzaze hano mwakoze ibyo nukuri kuko hari umuntu byuka mu gitondo akajya kwirirwa kwa ku rusengero niyo nta masengesho ngo akajya gukubura ngo akaba akora amasuku ngo kugira ngo abakristo bazaze ngo rusengero rusa neza abaye nta kazi wishe saba wenda ari nka off yawe waruhutse ukagenda ugakubura ku rusengero ariko ubaye nta kazi ufite ukabaho kugira ngo uje no kugashaka ubyuka kuwa mbere wenda ukajya gukubura kwa kabiri ukajya guhanagura intebe kwa gatatu ukajya gukoropa mu rusengero aho kuvata iyo minsi ngo ujye gushaka akazi jewe hari umuntu wigeze kuba ari kubwiriza uzajya ku gasipe arangije ati mu nzu y'Imana ni heza ngo nabari yo tuguwe neza turarya tukanywa dufite amahoro adasanzwe atekereza ibyo banywa babikura he rusengero uwo muntu asengera hehe ngo nzajye yo barya bakanywa biri n'iryo jambo riri muri biriya uretse ko narenda hano mu rusengero erega iyo bavuze ngo ni ukujya mu nzu y'Imana ugashima ngo nka hana ni hana ni ana ninde hana eyi ariko nibareba njyewe uyu muntu ubwiriza uku asaba abakristo uyu nguyu afite arimo arabwiriza ubutumwa bwiza uyu niwe wasaba ahubwo urusengero rwe ntibazanafunge n'abajuje ibyangombwa uyu nguyu arimo arabwiriza ubutumwa bwiza bunakenewe n'abandi bakabaye bamureberaho naho abandi kuva ku wa mbere nguza buri noneho hari ibintu byadutse ngo tugiye ngo kwa mami ngo tugiye ngo kwa dadi ngo mama aradushaka ngo dada aradushaka ugasanga wabuze umwanya iwanyu mu rugo ahubwo uhora kwa mami ngo uyu munsi ngo turasenga ngo ariko ze nibyo nyine niyo mpamvu umuryango warakubuze barakubuze niyo mpamvu aho ufite abandi babyeyi bawe baraho ngaho ngo bo ku ruhande ngo bo mu mwuka ariko ababyeyi bo mu mwuka mwabe reka tubere ababyeyi bo mu mwuka kubagira nta kibazo hari ibi ahuko abatuyobya nabyo se ariko ugomba kumenya ko nyine roho nzima zitura mu mibiri mizima igihe hari inshingano z'aha ngaha ufite uri kwirengagiza kugira ngo ujye gukora izo mu rusengero izaha zikureba z'ibanze urimo urazirengagiza nta kintu urimo urakorera ugasanga ntutekeye umugabo ngo amasaha yo kujya kwa mama arageze none se mbabaze ako se niwo mupasiteri ukwakira kuva kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu wari mu kazi kandi urimo uramuzanira umufungo wowe uri kumuzanira amafaranga iyo ugiye ujyana amafaranga uragiye urakoze ubyutse amajoro ngo kwa mami ngo reka njyane ingituro ry'ishimwe kwa mami na dadi ibyo njye simbyanze ntabwo umuntu ntabwo kujya gutura ituro ry'ishimwe ariko bantumenye ko nayafite ariko nyine menya ko nishimwe nyine kuko uri gushima nibura hari ibyo wabonye nibura wakoze ubundi mu pasiteri
umukozi w'Imana akwiye nawe gukora agahereza kuba Kristo. Njyewe unyigisho ya mbere nanga ni inyigisho ujya kumva bageze nko mu mwanya wo gutura uwo mu pasiteri cyangwa undi muntu uri muraturisha atangiye kuvuga ngo biragatsindwa kuza mu nzu y'Uwiteka imbokoboko. Urumva umuntu wagiye gusenga iyo umubwiye gutyo ahita yumva kuri no kumugaya. Ubutaha ni hahandi uzumva umuntu arimo arasaba igihumbi ngature ngo agiye gusenga akubwira ngo wampa igihumbi cyo gutura. Nkaho gutura ari itegeko. Uratura ibyo udafite naho batakemera ibiceri ngo babisakurize Imana. Abandi ngo bafata amafaranga yose batuye kubera ngo babe ari Imana bagatera hejuru igafata amayayo agarutse ubwo akaba ari abayabo kandi agaruka yose. No. Ajye gafata bagatera hejuru ati Imana afata amayawe ubwo ari bugaruke na yacu. Ya garuka yose nyine niyo mpamvu jewe